Yeah, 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 yeah. Nyampinga, Nyampinga, Nyampinga. Ndabasuhuje nanone, mbabwira ko ari Archimed Lampard Software ugarutse, mbasuhuza cyane kandi mbifuriza impera z'umwaka nziza ndetse n'umwaka mushya muhire wa 2019. Uyu munsi tugarukanye amakuru ashyushye y'imyidagaduro ari kugenda avugwa hirya no hino. Uyu munsi gusa turaza kwibanda kuri Miss Rwanda 2019. Turavuga kuri Miss Rwanda 2019. Iyo bari kuvuga Miss Rwanda 2019, abantu benshi bari kwiyumvira Miss Mwiseneza Josiane. Uyu ni umukobwa waje ahagarariye intara y'Iburengerazuba, aturutse mu karere ka Rubavu. Ni umukobwa ubu umaze kwambara ikamba bidasubirwaho rya Miss Popularity, kuko ubu ngubu tuvugana niwe mukobwa wenyine rukumbi uzwi n'umubare munini w'Abanyarwanda. Ni nawe mukobwa ushyigikiwe n'umubare munini w'Abanyarwanda bari gutora hirya no hino. Ubu tuvugana Miss Rwanda bidasubirwaho kandi bitananzuwe, Mwiseneza Josiane yatangiye kugerwa amajanja, kuko ubu ngubu inkuru ziri kugenda zicicikana nuko ziri kuvuga ko Miss Mwiseneza Josiane yaba afite umukozi official, kandi itegeko rya Miss Rwanda rivuga ko nta mukobwa wemerewe kuza guhatanira ikamba rya Miss Rwanda afite umukunzi ku buryo buzwi buri official. Gusa amakuru ahari ni uko iyi foto iri gukwirakwizwa hirya no hino igaragaza Miss Mwiseneza Josiane ari kumwe n'undi musore, ari ifoto y'umunyamakuru ukorera igihe.com witwa Theos. Ni ifoto y'uyu munyamakuru bari kumwe, yari yagiye kumusura amubaza uko yiteguye kwambara ikamba rya Miss Rwanda 2019. Gusa ikigaragara ni uko Mwiseneza Josiane na confidence yigiriye nuko Abanyarwanda bamwiyumvamo, ashobora kuzaba Miss Rwanda 2019. Uyu niwe mukobwa wenyine ufite akantu navuga ko ari special cyangwa se kihariye, kuko uyu niwe mukobwa wenyine ufite isura isa n'iya logo neza ya Miss Rwanda. Niba waritegereje neza logo ya Miss Rwanda, ukitegereza neza na Miss Mwiseneza Josiane, uraza kubona ko ari nk'ifoto ya Mwiseneza Josiane bafotoye bakayishyiramo bakayivanamo kureba. Andi makuru ari kugenda avugwa kuri Miss Rwanda Mwiseneza Josiane ni uko ubu ngubu yamaze gushyirwa mu bantu b'intwari ukurikije isura ye n'abandi bakobwa bahanganye. Ni intwari mu bakobwa bigirira icyizere, kandi koko yatangiye kubigeraho. Umubare munini w'Abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga bavuga ko Mwiseneza Josiane ashobora kuzaba Miss Rwanda 2019. Nk'uko mubibona ku mafoto, uyu mukobwa Mwiseneza Josiane bidashidikanwa yuko ashobora kuba Miss Rwanda 2019. Yagiye aho Miss Rwanda yagombaga guhitirwamo, ubwo ni ukuvuga abakobwa baturuka mu ntara y'Iburengerazuba, harimo abagombaga guhabwa pasi abandi bagaferinga. We yagiye n'amaguru, akoze urugendo rwa kilometero 2 n'amaguru, igihe abandi bagiye bemera agakodesha amalava amabenzi. We yaravuze ati nibwo buzima n'ubundi buzima mbayemo nubwo gukandagira kwa Ferigitsi. Bigaragara yuko yanagezeyo yabashije gusitara kwino. kuko bigaragara ko afite igisebe niba mubibona kuri aya mafoto. Reka mvuge yuko Miss Mwiseneza Josiane n'uburanga bwe atigeze ashyiraho mukorogo, nta kabuza ashobora kuzaba Miss Rwanda 2019. Reka tumwifurize amahirwe kandi tunabwira abashaka kumugera amajanja yuko bitashoboka. Reka mbabwire ko ushobora gukora subscribe kuri chaîne yacu ya YouTube Ahmed Rapid Software, ukagenda ubona amakuru agiye atandukanye, amakuru agezweho, amakuru ashyushye y'imyidagaduro. Ndabashimiye cyane. Ye nitwaga Ahmed Rapid Software. Umwari w'u Rwanda ubereye u Rwanda kandi mubi muranga, habe mu bumenyi habemo n'umuco, arangwe n'ingendo nziza, inseko nziza. Yeah.